kubitamo ubukunga hanyuma murakoze tubyinwe ubundi tubasezerera Imana ibahereze umugisha mwakoze kuza mwakoze kwitanga Imana ikomeze ubashyigikire muri byose turahari ku bwanyu kugira ngo dufatanye muri Imana duhaye gukora twende Yeah.
urakuriye gushimwa mwana urakuriye gushimwa mwana gitambo neza Yesu tugire neza komeza ubane natwe gahondo zose zira turagurigoze haleluya uri imisi yose kicumweru cyose agucibayira kibicumweru kidasanzwe jambo rya tugiye kumva mwana ntaba ari twe zira ryari hakicuwe haleluya izina rya Yesu amen Itwa the Power Ministries hanyuma baragoresheje ariko Imana iberereza umugisha vraiment ntago mwabyina ngo munsige ntago iyo kosa nzarikora nta muntu wabyina ngo nsige nange ngomba kwirwanaho hanyuma Imana iberereza umugisha vraiment tubagereho umugisha abantu benshi badukurikenekereza ko mwafashijwe mu izina rya Yesu the power zagaruka kenshi kenshi dufatanye guhimbaza Imana kuko niki Imana turemeye nacyo gikomeye Imana turemeye kuyihimbaza ntabindi hanyuma tujye kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana depa tubaherekeza n'iyandirimbo ivuga ngo umwami naganze yes no tujye kubaherekezamo hanyuma duhite tugaruka mu mwanya w'ijambo ry'Imana turi kumwe na Amani Solange wa mubyeyi ivuga Yesu neza cyane ko turimo turitegura Noheli ivuka rya Yesu Kristo tujye kongera tuvuge Yesu kongere tumuvuge kuko niwe muntu wenyine ni Imana yayihinduye mu muntu akwiriye kuvugwa rero nta mpamvu kugira ngo tugire ibiganiro ngo ni byivuga butumwa bitavuga Yesu never twaba turimo gukorera kuri zero ariko twebwe twanze gukora kuri zero twa dushaka kuvuga Yesu muri iki kiganiro ese reka dukomeze kwifuriza kugubwa neza kandi tubabwira ngo witeka nakomeze kubishimira muri byose ntekereza ko mukomeze kugubwa neza aho muri hatandukanye na situation murimo cyangwa se ubuzima butandukanye yaba bari kwa muganga bari muri gereza bari mu rugo abarwayi batandukanye mwese twizeye ko murimo muragenda mufashwa n'izi gahunda zitandukanye zo kubinjiza mu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana twinjije mu mwanya w'ijambo ry'Imana turi kumwe na Amani Solange Kamuzinzi bebe niwe tumaze iminsi tubana nagenda tuganiriza kuri Yesu hanyuma tuguha ikaze nanone mu rugo mubyeyi reka dusenge hanyuma ahita akomeza mu mwanya w'ijambo ry'Imana mana tugushimiye ineza yawe tugushimiye aka kanya uhaye buri muntu wese ugiye gukurikiranira ijambo izina ryawe rihabwa icyubahiro bana n'umukozi wawe umukoresha iby'ubutwari muri uyu mwanya ntabwo yamenye igishobora guhaza imitima y'abadukurikiye ariko bora kizi baricyo rero umukoreshamo ndetse baricyo umucishamo kugira ngo imitima idukurikiye ihemburwe nawe niko dusenze twizeye izina ryawe amen ni karibu mu mwanya w'ijambo ry'Imana murakoze cyane Kristi Yesu akuzwe bavandimwe twongeye guhurira hano turashima Imana ko turi bazima turashima Imana ko twaramutse ntabwo ari ku bwacu nta n'uruhare twabigizemo hari abavandimwe bacu buri joro baraye batambutse abandi batambutse mu kanya buri segonda buri wese abarimo gutaha twerera Imana iracyashimye ko duhagarara hano tukaganira ku mwami wacu Yesu Kristo tujye kuvuga kuri Kristo kuko niwe shingiro ry'ubuzima Kristo niwe niwe motere y'ubuzima Kristo niwe ukwiye kuba bulo centre y'ubuzima bwacu niwe dukwiye kureba twese turi kwitegura Noheli rero turi kwitegura Noheli ese Noheli yacu tuyiteguye gute ese ni kwa kundi tubimenyereye ko buri 25 z'ukwa 12 Noheli ba tukishima tukasangira tukambara imyenda mishya tugasohoka cyane ko noneho corona yatweretse ko Noheli atari yo minsi mikuru ahubwo Noheli ni mu mitima yacu reka rero twongere tubirebere hamwe ese yabagenzi banjye Kristo ninde mu buzima bwacu uko tugenda tumuganiraho usanga tutamuzi Yesu ntago tumuzi kugeza uyu munsi impamvu uvuga ko tutamuzi ushobora kuvuga ati se aravuga gute ko tutamuzi n'imyaka yose tumuzi n'imyaka yose tuganira n'imyaka yose giye mvuga Yesu cyangwa Yesu ni gute uriya mama ashobora kuvuga ko Yesu tutamuzi usanga kenshi Yesu tumuzi mu kivunge turi cya kivunge cyakurikiraga Yesu kubera imigati turi cya kivunge cyakurikiraga Yesu kubera ko ufite umurwayi hano runaka mfite umwana urwaye mfite umuvandimwe urwaye nkakurikira Yesu kubera ko bambwiye ngo hariya hari umuntu urimo gukiza hari umuntu urimo gukiza hari umuntu urimo gukiza indwara hari umuntu uri kugaburira abashonje hari umuntu uri kuvuga ibintu byiza biryoshye Yesu yavugaga ibintu biryoshye tukagendera mu kivunge tukajya gukurikira uwo muntu uri kuvuga ibyo ngibyo natwe niko tumeze
Yezu tumukurikiye mu kivunge turi mu kivunge kimukurikiye ariko iyo Yezu ageze aha dushaka neza aratubura aha dushaka ni hehe ndacyavuga Yezu ku musaraba iyo bihindutse iyo bya bindi byose twamushakaga tutakibibonye Yezu turamusiga Yezu turamuhakana Yezu tuzabati ntago tukuzi kubera iki ibyo twamukurikiyeho bimaze kurangira ibyo twamushakagaho ntago kibifite Yezu arimo arakubitwa tumenyereye Yezu ukora ibitangaza tumenyereye Yezu uzura abapfuye tumenyereye Yezu ugaburira abashonje tumenyereye Yezu abantu bakurika ibihumbi n'ibihumbagiza akabitegereza akabona ko bashonje akavuga ati reka nzimbagaburire ibyo ngibyo nta wundi muntu wari warigeze abikora mu bahanuzi bose bavugaga izina ry'Imana ariko haje umuntu mushya noneho uri gukurikira kanakugaburira ah uriya niwe tuzakurikira ukanaza udashaka no kumva ibyo ari buvuge ukaza kubera ko wenda wa buraya bati bambiye ko uriya mu type yamaze kwigisha atanga nibiryo atanga amafi agatanga imigati bigatubuka tukanasagura uwo niwe Yezu twese dukurikiye ariko Yezu noneho we ubwo tumukurikiye kubera ko tumushaka dufite nibyo tumushakaho ariko se we noneho bigeze aho dushaka aratubona aha dushaka ni hehe ni wa wundi Yezu utagitanga imigati ni wa wundi Yezu utarimo kukuzurira umwana ni wa wundi Yezu noneho ushaka kureba se aba bantu twagendanye koko mu byukuri barankundaga cyangwa bakundaga bya bitangaza nabakoreraga uwo Yezu wacu rero ku musaraba tumumenye inshuti zanjye uwo ku musaraba ni uwuhe rero ni muri cya gihe umuhamagara ntunamubone ejo nazi ndebe nyingisho ya Pasteur Théogène bamwita inzahure avuga ati ati Yezu arya umuhamagara ukagira ngo baramutemye muri genocide ese uwo Yezu batanye muri genocide uramukomeraho n'umuhamagara ukamubura uramukomeraho cyangwa yagira avuga ati ewana ibyo bari barakumbwiyeho gihe ntabyo mbonye my friend gumi iyo ngiyo nanjye nkomeza inzira zanjye njye kwishakishiriza ahandi uwo Yezu umuhakana umuhakana ute rero ntabwo ukeneye kumuhakana uvuga uti ati simukunda simushaka ubwo ndimo ndabwira twebwe twemera Yezu abatamwemera bo ni iyindi sije ariko twebwe twitwako kumwemera iyo ugeze aho uba challenged kugaragaza ko umukunda ese umuhagararaho cyangwa ya miyaga yose ya mihengeri yose iraguhuka avuga ati reka tada shwi ibi sinabivamo ubundi by'uyu muyahudi gihewe nzi naho yavuye dusobanukirwe Kristo dushaka yego nitumukunde mu musaraba nitumukunde mu mibabaro ye nitumuhamye tumushikameho no muri rya babara rye adushakamo atubone ahindukira kubone nka Yohani ahindukira kubone nka Madalena ahindukira kubone nka mama we byo byari ngombwa ni nyina ariko hari n'igihe umubyeyi akwihakana kuko nabikira Maria nayo byageze aho bimugora Madalena yaramukurikiye Madalena yari umunyabyanka twe twese yarazwi twese turamuzi identite yiwe turayizi Madalena yari inda ya ruharwa noneho n'impamvu yamenyekanye Madalena yari umwana w'umubami yari umwana wo muri famille royale so ni ukuvuga ngo icyo yakoraga cyose cyahitaga kimenyekana nubwo nta social media zari zihari ariko abantu bari begeranye byaramenyekanaga amakuru yaragendaga niba hari ikintu kigenda vuba ni inkuru mbi inshuti zanjye inkuru mbi y'umuntu tuzi kuyamamaza nuta urabizi byagenze gutya urabizi kanaka Madalena yarazwi na identite yiwe ariko amenye Kristo neza amenye Kristo wari we neza Kristo maze kumukiza ibyaha Madalena yahindukiye aramukurikira mpaka ku musaraba Yezu ahemba neza nshuti zanjye Yezu ahemba neza mureke tumukurikire tumushikameho Yezu azutse mbere yo kuyereka ba Petero za ntumwa ze zikomeye Bikira Mariya bari babonanye ariko Yezu azutse umuntu wa mbere yiyeretse banandika muri Bible hangaha mu bantu basanzwe ni Madalena yandaye kandi twe twita indaye ni umunsi niyo reference yiwe ariko atwereka uburyo umuntu ashobora guhinduka akaba wa Yezu burundu Madalena impamvu yamukomeyeho impamvu yamwirukansa inyuma muri iyo nzira y'umusaraba impamvu yagiye no kuvuga ati reka njye gusiga umubavu umwami wanjye umubiri w'umwami wanjye nuko yari azi ko Yezu agomba kuzuka ntabwo wajya gusiga umuntu umaze kabiri mumva uzi neza yuko uri busange yabaye decompose nta mpamvu yo kumusiga urabusiga iki se
urabusiga iki ntacyo waba urimo gusiga nta nubwo byibuze ari araho ngaho ngo Yesu donc ntibamushyinguye araho ngo barimo baramuteraza formule ku buryo umubiri utangirika arahano umumva bamupfundikiye deja bamuzinga zinze mu myenda ko kundi bashinguraga bamushyizemo ariko Madalena kubera ukwemera yari afite kubera ibyo yarazi Yesu yavuze kandi ku byo yavuze abikora nshuti zanjye yarazindutse ajya kumusiga umubavu ajya kumusiga za parfum kugira ngo umwami we akomeza humure neza Madalena telwe ke yari n'umugore mwiza yari umusirimu muri uko nubwa mbere aza guhura na Yesu yaraje aramuririra amuhagira ama ibirenge bye namarira ye arangije agira gute amusiga parfum amusiga amavuta ahumura ahenze ayasiga ibirenge bya Yesu Madalena yari umukunda fresher burya ukumeze ninakuzakurikira Yesu Madalena icyo imavu yashatse kujya gusiga Yesu yashavu umwami wongeza vu azazuka saneza ntazazuka sanawe nk'umuntu uvuye mu gitaka nk'umuntu uvuye mu mvu dukunde Yesu muri byose tumukunde mu mubabaro we tumukunde mu byishimo ariko nugera no mu mubabaro uvuga ati mwami wanjye nta kintu na kimwe gishobora gutuma nkureka nta na kimwe hari ibintu byinshi biturekesha Yesu nshuti zanjye byinshi cyane ese ko turi kwitegura noheri tureke no kuvuga rwose ni jambo ry'Imana muri bibiliya twese turarizi n'utariza gure bibiliya isome turebe Yesu tugendana no mu biri wacu nuwuhe mu buzima bwacu nuwuhe shuti za Yesu ntago tumuzi iyo bigeze mu bikomeye turamuhakana turi mu kivunge ntago tuzi Yesu wariwe umuntu arakubwira ati yebambe we umuntu arakubwira ati atariko twese turasenga twese turasenga atuye ati ntariko n'abadasenga Yesu barasenga none urashaka kumbwira ko batazajya mu ijuru kandi basenga ese gusenga ni iki ijambo gusenga ni vocabulary isanzwe twese turasenga nzi usenga iki usenga nyabinga arasenga nubwo nyabinga inyivuga sinanayizi sinzi n'ibyayo nuko nyumva usenga barungi arasenga usenga inka arasenga ntitwo gusenga usenga inzoka nkikora ahantu muri banki ari umukiriya wanjye w'umuhinde wazaga umugabo mwiza w'imfura cyane w'imico myiza cyane naramubwiye n'icyo gihe ni n'ubwa mbere mbonye umuntu wo muri abo bantu uvuga neza kuko abenshi usanga basa nk'abasuzugura birabura ukuntu ariko yari umugabo uciye bugufi cyane yuko yambona mbaye impeta y'inzoka mu by'ukuri umurebe mu mico ye wavuga ati uyu muntu ni imfura azajya mu ijuru ubupfura bwacu ntabwo buzatugeza mu ijuru ubupfura bwacu se ni ubuhe ushobora kuba imfura ahangaha ahandi nkaba umuhemu igituma rero nzajya mu ijuru ni kimwe ni Kristo wenyine n'amaraso ya Kristo yamenetse ku musaraba n'uriya musaraba Yesu yamazeho amasaha atatu yanamye bagenzi banjye aho muri hose mwicaye mu rungo zanyu gerageza umanuka amaboko gutya iminota ibiri amaboko yombi iminota ibiri yo kubishobora noneho Yesu yamanitse amasaha atatu bamuteraguye imisumari ahantu hose bamuhinduye inyama amaze iminsi atarya akubitwa ntagatege afite nshuti zanjye amara ayo masaha atatu yanamye kuri iryo zuba kubera jyewe nta kindi kizakugeza mu ijuru nshuti yanjye there is no shortcut nta guca ku ruhande nta guca ku ruhande niba tuvuge barakubwiye ati aha par exemple iyo ugiye kwinjira mu Rwanda nk'abantu batuye ku mipaka tureke guca ku kibuga cy'indege uje mu ndege byo ni automatique ariko ugiye guca kuri imipaka isanzwe inzira niyi imigrasiyo irahangaha polisi irahangaha ingabo zirahangaha wibeshe ukajya guca ku ruhande mu buryo butazwi bagufata gute bagufata nk'umufurodere urafungwa urahanwa nibyo wikoreye bakabikwambura ukishyura za amande kuko waciye inzira itari yo inzira niyi ngiyi natwe rero kugira ngo winjire mu ijuru ntago ari bebe wihimbye ntago ari ibyo bihimbye ntago ari ibyo byadukanye ni Kristo wabyivugiye biri hano mu ijambo rye nigenzira y'ukuri n'ubugingo utanyemera ntiyemera na data ntahandi uzanyura nshuti yanjye ntahandi uzanyura ni kuri Yesu muzima ni Yesu waje akavuka ari akabebe agakura akaba umusore nk'abandi agatangira umurimo we ibyo byose yabikoze kubera yewe nawe kugira ngo hatagira intama n'imwe izimira mu zo yaje kurokora nta yindi nzira rero izakujyana mu ijuru ubyemere ubyange ukate umanuke ukate a gauche a droite Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo ni Yesu niwe uza kugeza mu ijuru nutamwemera amweke
niba udafite gahunda yo kuzajya mu ijuru nta mpamvu yo kumenya Yezu niba ufite gahunda yo kwiberaho ukumva uziberaho ukumva ubuzima bwo nyine burangiriye hano rwose wowe ibyo ndi kuvuga ntago bikureba ariko wowe wemeye ko Imana iriho kandi ugomba kuzayisanga mu ijuru ufite n'amatsiko yo kuyibona inzira izakugeza ku Mana ni Yezu Kristo Yezu Kristo niwe ubyivugira nshuti yanjye kandi cyavuze ni itegeko twabonye mu ijambo ry'Imana muri Yohane rimwe rimwe havuga ati jambo yahozeho byose bijya kuremwa yarahari byose bigize mu ruhare byose byaremwe nawe byose byaremwe n'ijambo rye niwe mana nzima nuko iyo dushaka gukomplika ibintu tushaka kubyumva ukundi ariko Yezu imana nzima n'uburyo yashatse kongera kuturokora sekibi amaze kuduteranya n'imana amaze kudusiga icyaha dusanga twambaye ubusa dusanga twandagaye icyanjye kitwambika ubusa cyonyine imana ishaka ishindi nzira kongera ikihuza n'umwana wayo yiremeye kuko imana izirana n'icyaha nshuti yanjye iraza yigira umuntu yigira akabebe ivukira mu mukobwa w'isugi bikira mariya twanze umwami wacu kuva kera ariko Imana ikomeza kudutereta ariko ibaze ko Imana dutereta kubera kandi ni mu nyungu zacu ni nk'uko umubyeyi yirwa yinginga umwana oya jya ku ishuri reka inzoga reka urumogi gira gutya mu by'ukuri iyo tumaze gukura tukajya gukorera amafaranga ntabwo amafaranga tuyahereza ababyeyi bacu ntabwo abari ayabo umubyeyi aba yarashakaga iki ineza yawe ariko iyo arimo kukwirukanka inyuma buri munsi wagira ngo niwe uri kuyishakira wagira ngo ayo mafaranga n'uyakorera uzayamuhereza tubaha yahese nshuti yanjye ni neza yacu n'imiryango yacu na Kristo ni Imana impamvu iri kudutereta ni neza yacu ntabwo ari neza y'Imana aravuga ati nimutankorera nimutamvuga ibiti n'amabuye ziriya nyoni zibyuka ziririmba buriya zibyuka zisingiza Imana iriya miyaga ihuha ibiti amashami abarimo gusingiza Imana ariya amazi ahuhera hirya no hino kurya imivumba abantu batuye hafi y'amazi barabizi ariya amazi barimo gusingiza Imana nshuti yanjye biri mu nyungu zacu gusingiza Imana arimo aradutereta kandi aratubwiye ngo azaza nk'umujura mwese ninjya kugaruka nzasanga hari ukwemera mu bana b'Imana nshuti zanjye tumwemerere twokabyara tumwemerere aradushaka hano mu isezerano rya kera muri Samweli 8 turabona ukuntu nyine abayisiraheli bari bamaze kurengwa nk'uko natwe turengwa tukumva Imana tukishaka tugashaka uwundi mwami babwira Imana ati rero mva reka tukubwire natwe turashaka umwami tuzajya tureba umwami natwe tukagira umutware bari baragiriwe umugisha wo kuyoborwa n'Imana nzima Imana ikabigisha guhera guhinga ikabigisha uko bazeze ikabigisha mbese Imana yabigishaga papa nk'uko umwana yigisha umubyeyi yigisha umwana we uko atangiye gukambakamba umubwira bravo agatera intambwe bravo kugeza igihe azaba umugabo akaba umugore twese turabizi n'Imana niko yayoboraga abayisiraheli bari ababebe bayo abayisiraheli ni twebwe ntitumva abayisiraheli ntitukumve ngo ni isiraheli iri hariya twese Kristo yaduhinduye abana b'Imana yaduhinduye abayisiraheli hari ijambo rye rimbabaza Imana yavuze hano nuko Samweli atakambira Imana ubwo ni muri Samweli 8:6 nuko Samweli atakambira Uhoraho abwira Samweli ati tega amatwi abo bantu nibyo bakubwira byose si wowe banze ahubwo ni jye ntibanshaka ko mba umwami wabo barakugenzereza nk'uko bangenzereje kuva ku munsi mbakuye mu Misiri kugeza uyu munsi ubwo banyimuraga bakayoboka izindi mana none rero umva icyo ubabwira ariko kandi unabasobanurire neza uburyo uwo mwami bashaka azabategeka umva iyo twanze Imana mu buzima bwacu ko bitugendekera nuko imbaga yasabaga umwami Samweli ayisubiriramo amagambo yose Uhoraho yavuze arababwira ati dore uko umwami musaba azabategeka azafata abahungu banyu abagire abanyamagare ye n'abanyamafarasiye maze bazajye birukanka imbere y'igare rye azabagira abatware b'abantu igihumbi na batanu
azabagira abatware b'abantu igihumbi na batanu mirongo itanu agabira abahinzi b'imirima ye n'abasaruzi b'imyaka ye bamucurire intwaro zo kurwanisha ibyuma n'ibyuma byo gushyira ku mafarasi ye mbese muri make iyo twanze gukurikira Kristo umwami dukurikiye ninde si Sekibi Sekibi dukoresha uburetwa adukoresha mu byo dushaka ashaka byose iyo twanze gukurikira Kristo bigenda bite muzarebe amatemonyaje y'abantu bakurikiye Shitani ukuntu abakoresha ibyo buretwa Shitani ni umugome ntacye cy'ubusa nshuti yanjye nta cyasekibi cy'ubusa nta na kimwe yaguha abakoresha iby'uburetwa akabahambira akababuza amahoro akakubuza kubyara akaguha amafaranga akakubuza kuyanezerwamo n'ibintu byinshi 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 tudakeneye gusobanura aka kanya nimureke dukurikire umwami wacu Yesu Kristo Yesu yavuzwe kuva isezerano rya kera muri Izayi Izayi niyo muntu nakomeje gusoma kenshi nsanga yarateguzaga Yesu Kristo ariko n'aba Dawudi bose baramuteguzaga isezerano rya kera ryose ryavugaga kuri Kristo Abraham ajya kutanga umwana we Imana ikamuhereza intama iriya namishushanya Kristo ko mu bitambo byose dukeneye gutanga Imana izitangira igitambo cyayo aricyo umwana wayo kiriya gishushanya Kristo kuko nta bitambo byacu byanezeza Imana ibihesa nshuti yanjye ni ikihe gitambo wohereza Imana ijambo ry'Imana ratubwiye ati ninsonza ntabwo nzagutakira iyo ni Imana irimo kutubwira ninsonza ntabwo nzagutakira ibyo bitambo byawe uhora undataho wibaza ko atari ibyanjye mba naguhaye inyamaswa zo mu gasozi ni izanjye ibyo utunze byose ni ibye ntukibeshye rero ko ngo wangiriye neza ngo wafashije abakene ngo watanze ibitambo ngo watanze amaturo mu kiliziya ibyo byose utanga ntabiguhaye ntago ufite icyo utanga ibyo byose rero ntago ari byo bitujyana mu ijuru ibyo ni imirimo ikurikira iki agakiza iza nyuma y'agakiza ntabwo imirimo myiza rizatujyana mu ijuru tuzajyanwa mu ijuru no kwemera Kristo ko ari umwami n'umukiza wacu tuzajyanwa mu ijuru no kwemera ko Kristo yatubambiwe akadupfira kubera ibyaha byacu ubundi wacu muri iki ukorana iki ni ukurangamira wa musaraba ati Kristo mbabarira ukabyarawe nka wa musirikare wateye Yesu icumu mu rubavu ntariho ntanareba arwaye ijisho riraniye ngaho ngaho riteye n'isesemi mu by'ukuri urumva banamuhaye umurimo wo kwica uwo muntu udafite agaciro bamuhaye umurimo wo kumwica wo kumurangiza kuko nta n'umuntu utabasha no kurwana genda waba ari wowe ubikora ntabwo bigeze bahashyira umujenerali w'indwanyi w'intwari ngo bari ujya kumwica aho yabo babonaga bamuranya ati nawe genda gira iki cyukora nawe muri bwa bugoryi bwe mu rofa bwe nkatwe twese ati reka nanjye ngire icyo ngaragaza ko nakoze amutera icumu mu rubavu kandi Yesu yamaze gupfa ariko Kristo kubera ko ari umunyembabazi muri ya myanda yacu muri bwa bugoryi bwacu yakoze iki yamaze n'amaraso byamuvuye mu mutima hese kiza rya jisho rya wa muntu Yesu arashaka kudukiza ariko ntabwo tumwegere no mu mafuti yacu no kuza kumutera amacumu Yesu aradukiza Izayi rero araduteguza umwami ugiye kuvuka umuhungu agiye kuvuka akazitwa Emmanuel Emmanuel bisobanuye iki Imana muri twe Imana iradushaka Imana uradushaka nta wundi uzabivuga ni twebwe nitumwamamaze tumuhamye kandi tumumenye tumusobanukirwe ibyo byose dushaka ibyose turimo gushaka amafaranga dushaka abana dushaka abagabo dushaka ibitunzi dushaka amashuri y'abana ibyo byose Kristo arabizi ko tubishaka ariko se ko tubimushakaho kandi rwose akanabiduha nubwo hari igihe atinda ariko arabitanga cyangwa se niba atanaguhaye ibyo usaba ariko hari ibindi yaguhaye bijyanye n'ibyo azi ukeneye ese twebwe tuzi icyo dushakaho ese Kristo uri gusaba iyo migati natayiguha nshuti yanjye ntabwo uzamuhakana mu buryo buri fasile ntiyazaza umuntu akakubwira ati umva njyewe hari umupfumu nzi ahantu ugenda akaguha akantu business yose ukoze irakunda njyewe hari igishuga dadi hariya nzi wabuze minerivari tugende njye kukwereka araguhereza demiyoni arakugurira n'inzu nyarutarama aragira gute ubwo Kristo ubumuhakanye nshuti yanjye ntabwo amashuri azatujyana mu ijuru niba ubuze minerivari bura minerva ariko ntubura ubugingo bwawe ntagira ikintu na kimwe gishobora gutuma uhakana Yesu mana yanjye
guhakana Yesu n'urupfu kandi urupfu rwa burundu shuti yanjye n'urupfu rwa burundu arabyivugira ntagari bebe wabihimbye ntaga naje kubihimba ntandwa ari byadukanye abavuga butumwa bose abapadiri abumva bose barabyigishije kuva kirya gihe Yohana yatangiye kubyigisha kirya gihe kugeza uyu munsi ivanjiriro cyari imwe Kristo turamushaka eske Kristo cyo dushaka twebwe turakize ese nitumusaba ibyo dushaka tukabibura Yesu turamuvaho turi mu kivunge kimigati turi mu kivunge kibitangaza ariko ibitangaza iyo tubibuza Yesu turahindukira turakata agakomeza umusaraba wenyine nazandobanureze za mukunzi Kristo hano aratubwira iki kindi nanone muri Matayo harongera agasubiramo ijambo nk'iryo muri Yesaya tumaze kubona muri Matayo 1:23 Dore umukobwa w'isugi agiye gusama inda maze azabyara umuhungu nuko azamwite Emmanuel ijambo ry'Imana ryisubiramo kuko ari ukuri Kristo turamushaka Kristo narabwiye nti akaga kacu nuko Kristo tagifata ku ngufu tagifata ku ngufu Yesu turebe hano muri mwija mu evangeli ya Luka Yesu agaburira abantu 5,000 ni muri Luka 9:10 Intumwa zihindukiye zitekerereza Yesu ibyo zakoze byose nuko ajyana nazo ajya ahantu hiherereye ahagana ku mujyi wa Betesaida ariko abantu benshi baza kuhamenya baramukurikira Yesu abakira neza ababwira iby'ingoma y'Imana kandi agakiza abari babikeneye nta muntu yigeze afata ku ngufu yakizaga abari babikeneye yakizaga ababishaka yakizaga abamwemere eske twebwe dukeneye gukira icyo ashaka nuko tubikenera ibindi tubimuharira kandi icyo Kristo kimuhangayikishije ntagara kuguha ibyo byose ushaka ikimuhangaje n'ubugingo bwawe nshuti nziza ubugingo bwawe duharanira ijuru ariko niba udafite gahunda kwigira mu ijuru ntakunda ariko wowe wahisemo kujya mu ijuru kurikira Yesu soma Bibiliya umusobanukirwe umumenye usobanuze ushaka kumenya pana gusobanuza ushaka kuguhinyura nk'uko abantu bahinyuraga Imana nk'uko abantu bazaga kwinjira Imana Imana barayihinyuraga barayinjaga mu kiragano cya kera no mu isezerano rishya Yesu bazaga baje kumuhinyura abafarizayi ntago bazaga aho Yesu ari bashaka kumva bazaga bashaka kumuhinyura Kristo aradushaka eske twe turamushaka ese ibyo turirwa tumusaba ko abiduha twebwe dusaba turakimuha tumukomereho nta kintu kimwe gikwiye kututandukanya na Kristo Noheli iraje twitekerezeho ese uyu mubebe ujaje vuka aje gukora iki no kuduhereza imigati no kwambara neza no guteka tukarye ntaje tutariye Noheli kuva ndu mwana muto yanzi ngo kuri Noheli bigende epokuta nibige dusanzwe turye ariko Noheli yaza ukumva nibitanga eske niyo rutine turimo gusa niyo rutine turimo ya buri munsi cyangwa nitumutekerezeho ubushyashya uyu mugabo uyu mwana ugiye kuvuka azanywe n'iki mu buzima bwacu aradushaka huye dutegura inzira za Kristo Yohana yarabiduteguje dutegura inzira za Kristo bigishoboka ntago nzi ejo uko biri bugende nshuti yanjye nawe zinganire n'umuvandimwe twabanaga mu rugo ambwira ukuntu yagiye mu kazi yari umusirikare aza kujya mu kazi arimo kwigisha mugenzi we imodoka bari Juba cyangwa Sudani simbizi ngo arimo kwigisha mugenzi w'imodoka mu kanya gato baterwa n'abajanjawidi ibyari kwiga imodoka bihinduka urugamba babagenzi be bose bari kumwe bahita babarasa akajya avuga ati nibyo sibyo ajya no kumureba ngo mugenzi we yari inzobe cyane agiye kumureba aramubura aramuyoberwa kubera ko umubiri wahindanye uyu mubiri wacu ntuduteshe gahunda duharanire roho yacu tugaburire roho yacu n'umubiri yego ukeneye ibidutunga Yesu aravuga ati roho nziza mu mubiri mwiza ariko roho yacu tumenye Kristo tumusobanukire iyo tumusobanukire umuyaga wose uje umugukuraho imiyaga ihari ni myinshi nshuti zanjye ni myinshi cyane iyo tumusobanukire biroroshye kuva kuri Yesu iyo tumusobanukire biroroshye ko umugore yamugukura biroroshye ko umugabo yamugukuraho sobanukirwa Kristo umuhamye umumenye ati Yesu uko byagenda kose hacya ntandukanya nawe noze nsoma nubwo iminota yacu iba ari mike cyane noze nsoma mu nkuru mu ba prince ubwo prince yamhagaze iruhande se ubwenge buracyakora iminota yiwe nayiriye nayimaze noze nsoma nijoro mu nkuru y'umu mama ba
inkuru y'umuntu bamwicanye n'abana be barindwi kubera ukwemera kwabo. Ndayisoma ndavuga nti Mana Nyagasani, ukwemera kwacu kuracyagoye. Mama yaremeye abana be barabica barindwi arebesha amaso gutya. Kabucura kibakagezeho barakinginga ngo kuko kareke kwemeza uwo Nyagasani amategeko ya Dawudi bababwiraga kandi yose yashingiraga kuri Yesu. Noneho umumama abwira ako kabucura ki, barambwira ati gira icyo ubwira umwana wawe ibyo ngibyo biveho. Ubwo batandatu bamaze gupfa, mu by'ukuri uwo mumama abona kandi babicaga uruboze, ntabwo babicaga urupfu ngo bakurase cyangwa bagute mu hitufa, barabanza bagakatoteza bakabavanaho uruhu bakagira gute. Uwo mumama bamuhaye ijambo ngo agire icyo abwira umwana we. Ndigushaka iyo nkuru ngo nyibabwire muze kuyisomera ko ni ndende cyane. Si ubwa mbere nyisomye, ariko buri gihe uko nyisomye irantangaza nk'iyo yise Mana Nyagasani. Ngeze ahangaha naba nk'ikuvuga, ni wowe Yesu mvuga wo mu musaraba. Uwo mumama arangije ahubwo yongera murara akana ke arakabwira ati ibyo bakubwira byose nti mwana wanjye pfa gitwari nk'abakuru bawe, gira gutya na gutya na gutya, ibuka amasezerano dufitanye na Dawidi, ibuka mbese amwongeramo morale nyinshi, yambwiye ko gupfa hanga ntacyo bivuze ntacyo biri bugutware inshuti yanjye. Aragakomeza akana karangije kuzura Roho Mutagatifu kabwira uwo mwami karamusomera koko, yambwiye ati niyo wanyica niyo wagira gute etc. ni ibintu byinshi cyane, ariko ukwemera kwe baremeye barapfa. Abantu bakira bapfiraga Yesu, ese uyu munsi Yesu aje guriya twamupfira cyangwa twamutera amacumu, bati tubabarire genda tuvira ahanga. Natwe rero Yesu twemere kumupfira. Aha ni mu bamakabe umwami mana prince yanzengereje. Nta kibazo. Icyo dukeneye ni ukumenya Kristo, tumusobanukirwe, tumucukumbure. Ati Yesu, mu by'ukuri barakuvuga nkumva sinkuze, mbabara umpe kukumenya, umpe kugusobanukirwa, ku buryo nta kintu na kimwe cyakumva, naho nta muyaga n'umwe wampuha ngo nkurekure. Murakoze cyane. Kristo Yesu akuzwe. Yakubaye tufate rero kanasengera abantu mu minota mike yadusigaranye, iminota ibiri, hanyuma ngo tusengere abantu muri rusange. Nyagasani Imana yacu, uhora uri mushya mu buzima bwacu nshuti yanjye, uhora uri Imana nshyashya, uhora utubwira buri munsi, tukumva ibyo utubwira ni bishyashya, tukumva ntitukuzi kandi tukumva turashaka kukumenya, ariko intege zacu ni nkeya cyane, ni nkeya papa. Turakwinginze ngwino utwiyereke, ngwino utwigishe, twohereze Roho wawe mu bugoryi bwacu, mu bunebwe bwacu, mu bucucu bwacu. Uradukunda Yesu wanjye, turi bajeyi zawe, niwe wenyine udukunda utaducira urubanza, wowe wenyine nshuti yanjye. Mu ijambo ryawe twumva gusa hari wigeze apfira intungane, avuga turiya muntu ni intungane, ngiye kumupfira kubera ko bagiye kumurenganya, ariko wowe waraje uradupfira, turi abanyabyaha, twuzuye ibyaha byacu byose, urabyikoragura ngo twebwe dukire. Mwami wanjye turakwinginze, urwo rukundo rwakuvanye mu ijuru rukakuzana gupfira ahangaha, ntirupfe ubusa papa wanjye. Komeza utwigishe, byutsa abantu bawe, byutsa intumwa zawe Mana Nyagasani. Ntabwo nzi ukuntu uzabigenza, ariko turakwinginze, ntabwo dushaka gupfira mu byaha, ntabwo dushaka gupfa urupfu rwa burundu, turashaka destination finale kugusanga mwami wanjye. Turakwinginze ngo twigishe, ufite inzira nyinshi ushobora kutwigishirizamo, ariko uduhe n'amatwi yo kumva, amatwi yacu arazibye, amaso yacu ntashaka kureba, baratubwira ibintu ntidushake no kubikurikira, tugashaka kubihinyura gusa kugira ngo tubitege amatwi tubyumve. Yesu dufashe gukora recherche muri wowe, tujye dukora ama recherche mu masije atandukanye kandi tugabisobanukirwa. Duhe umwuka wo kumenya recherche muri wowe, tugusobanukirwe, tugukunde ku buryo nta kintu na kimwe cyadutandukanya nawe. Tubisenze twizeye mu izina rya Kristo umwami wacu, amen.